Ibyo sibyo navuze. Gusingira ibyo byatumye nzana hano. Asigara wenyine. Agaswe hahandi byari bikomeye kabisa. Hariya yanze kuko ngubu nka Manuel ari heko. Reba igihe agendeye. Uvuze tuvuga akiri kwituma. Nk'umugabo ibyo rwagendeye. Kandi umuganye rwaje runsakuza runerese semi. Ako butera naro. Ababo we. Kandi tenda gutegereza nawe wigira sha. Agaswe hahandi byari bikomeye kabisa. Komande gute? Ahora ndikisha. Komande nizere ko ariko ntakurambiye cyane. Utandabira ko ibyo wagendeye cyangwa ntugatesha abantu umutwe. Umva sha. Ase uretse byo kurakara mana ko arakanagira nkisabira mana. Akahe uwasa ujye gusukumbwa ujye gusubira kwitore. Oya ntago ari ibyo. Niki se wambwiye vuba vuba? Nagira ngo nyine hari umubebe nshaka kujya gusura nyine. Wowe nje ko mbifitemo gahunda. Kwande rero. Kwande. Wowe tuza ndaje mpakwereke. Ahubwo rero ngo kandi wasanga ujye kumwe muri kwa Gisuzu. Aya. Suzu Gisuzu kwabizana akaswe ingingi. Aracyagera mpane nka kera. Yajya heheze. Je buriya ngiye Gisuzu ngiye yaranyobeye. Nibura mukobwa we azahindukira nawe akamugira umugore. Niba azabigenza ate simbizi. Wasanga azanamwirongora ntiwanamenya. Ura ntiwamenya ibye. Ariko rero nge mbifitemo gahunda ni hahandi uramponda sindaga ndajyayo da. Ahubwo man kugira umenye ko ngende na seri. Ndahagurutse ndigendeye kandi byari byiza mani ngo umperekeze. Ahubwo akumwana nje nuko imwana iraza kutubaho ngiye uza kubyirengera. Oya nta bikaze nazo ibyo uranyizera ariko sinzi wowe. Ni akazi kawe. Oya nje nuko imwana ngiye ibintu biza kutubaho. Ngiye uza kubyirengera. Aya nyizera ko uzakugenda nyine reka nakubwirana ko kumara. Nakerewe ubu ngiye rero ndagiye gare ku rugo neza. Sawa sawa. Amakuru ni meza. Wari umeze ute? Iyi ni inshuti yanjye nyine twari tuje n'umukobwa. Idini tiraba. Idini y'ubekere kugeni ziri mu. None se wari umeze? Aho. Atashiri wari umeze? Cyane ari meze neza. Yo nanjye nakubwiye ntwanateze. Buriya nakubuze. Yes. Shana nziza. Ejo nanatekereje kuza kugusura kugira ngo. Sawa komeza uvuga ayo magambo yawe. Ibi sibyo navuze. Gusingira ibyo byatumye nzana hano. Asigare wenyine. Oya asigare wenyine ngira ngo uraguma aho hantu. None se ka ibyo byari birimo se man? Reka shaka guma aho wenyine. Apo nushaka kugenda. Ukuntu ese yivumbura yayo ngo aragenda. Po genda n'ubundi nzira yanzanye ndayizi. Nasira kashiri. Bora. Nyine nanjye ko twinana ninsize nabitse kandi hano ikirere kirasa nabi rero reka tubanze tuyerekeza mbanze nyine cye kuyanura n'iki nari ngusuyeho kugira nyine nawe ukanyaruka ukazaza n'iki rero nawe kugira ukazaza nari nzaza nanjye Kosha hano iwanjye waje kuhakorera rwose nubwo nari nje kumusura bisanzwe. Wari waje kugira gute? Nyine bari kukamenya gusobanura uko byagenze. Nyine ni utuntu naje kumwaka. Njye kunsobanurira iki? Nyine banza umubaze wumve ko atari we nari nje. Kosha wowe. Iyo wambwiye ngo izajya isurwa n'abakobwa gusa hakaza n'abagabo wumva na sore bifite. Ese ni uramutse hari ikibazo kibirimo? Ko shaho kagize amahirwe ariko ubundi njye mba mise mwica.